hari abantu bavuga mu gihugu nkagira ubwoba kuko bavuze ariko hari n'abavuga nkavuga ntabo bana se uwo mwana avumbutse he uri kuvuga ibyo ariko hari abantu bavuga buriya ukagira ubwoba hari na telefone yaguhamagara byonyine atahana turagushaka bati imana umfashe ngiyeyo nta uri bukwice nari ukugira gute naho se umuntu w'umuvumbutsi uvumbutse iyo ngiyo araje afashe kuri canu atutsa Apotre Joseph urwego ngeze ha Imana yankuye kugira ngo umuntu azahaca azageraho ngeze wenda azaba yaranashaje kwereka abantu ko nta zindi mbaraga za gipfumu zihari ko hari abantu bihinduye abapfumu babeshya ko bafite imbaraga za gipfumu ko bakiza abantu ko bakora ibitangaza ahubwo atari namaje ari imitwe bafitiye gufata ibintu bakabivanga Salongo ni umugabo nkanjye ni umuntu nkanjye ni umunyarwanda nkanjye simpanganye nawe ahubwo mpanganye n'imbaraga z'uwakorera kuko uwakorera ntabwo ari we nkorera wari bwabone nicaranye nawe se wari bwabone nicaranye nawe wari bwabone nagiye kumusura wari bwabone wamutunze mikoro wantunze indi cyenda bwiriza ubutumwa bw'izose nkeneye no kumuvuga uje ukambwira ngo ninkora ku ishati yawe ndapfa nahita nyikoraho ntapfuye wabugaragaye umbwiye ngo urantunga inkoni niture hasi duhuye uyifite icyambere nakora ni ukuyivuna sibyo icyambere nakora ni ukuyivuna Yes, reka twongere tubasuhuze kandi tubahe ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi hano kuri Iris TV. Mwemeza mbashimira mwese mudukurikira mu biganiro bitandukanye tubategurira. Uyu munsi rero nongeye kubaha ikaze nk'ibisanzwe abantu muri mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu bihugu bitandukanye hakurya y'inkiko cyangwa se imbibi z'u Rwanda. Twongeye umunsi kwakira umutumirwa tuba dufite abatumirwa batandukanye tugenda tuganira nabo. Hanyuma rero mbere yuko wenda nza kugaruka kuri introduction y'uburyo nifuza ko umunsi tuza kuganira n'uyu mukozi w'Imana reka maze mwakire numva uko ameze. Pastor muraho neza? Turashimira umwami Yesu. Kubaho neza na idigiri mini dig. Idigiri mini dig. Bibango kubaho neza ni nona no kuzaguma kubaho neza ni nona. Iki gihe iyo wamaze kugitegura neza ukabaho neza. Haba ari mu buryo bw'umugusha no kuzabaho neza mu ijuru. Unagiteguye mu buryo bw'umubiri no mu mwaka utaha byaba ari idigiri mini dig. Iri jambo bango gukira ni nonaha kubohoka ni nonaha uhura n'imbaraga z'Imana n'ibitangaza by'Imana ni nonaha. Pastor bitewe n'ukuntu umunsi wabyutse umeze ndetse na mudu wabyukiyemo n'ibyo wahuye nabyo muri rusange ndagira ngo banze uturagize Imana ho gatoya ni inshingano. Reka dutegura imitima y'abazumva ikiganiro tubabwire ngo tubasengere mu mbaraga z'amaraso Yesu Kristo umwami n'umukiza mu butware bw'ijambo ry'Imana no mu bushobozi bw'ijambo ry'Imana. Turavunagura imbaraga za Satani, turavunagura imbaraga z'abadayimoni, turirukana imyuka yose itari y'Imana ihagurukira kurwanya abakozi b'Imana n'umurimo w'Imana. Turica gahunda z'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni n'indi myuka yose ihaguruka kurwanya abakozi b'Imana n'ubwami bw'Imana. Ndasengeye ikirere kugira ngo kirusheho kuba cyiza. Umuntu wese uzumva iki kiganiro azakuremo inyigisho yamufasha, azakuremo confidence zahindura ubuzima bwe, ave ku rwego ariho yinjire ku rundi rwego, ave ku rwego rwo gutsindwa ahinduka umutsinzi, ave ku rwego rwo kuneshwa ahinduka unesha, azamuke mu buryo bw'umwuka ndetse no mu mibereho mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Yes, nguko bimeze rero twakiriye Pastor Yongwe. Abantu benshi muramuzi, abantu benshi baragukunda, afite abantu benshi bakunda banagukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Waragize gutyo rwose ushaka no gutegura televiziyo ndetse ubibijyamo, ahubwo nagira ngo banze nkubaze tunabiherewe. Televiziyo igeze irahari. Nawe urabibona ko yari irahari, abantu bari gukora, bari mu kazi. Ariko televiziyo ntabwo ari ibintu ufungura mu gitondo. Hari ibibanzwa kugira ngo urocinge, ubanza gukora ibiganiro bibikwa mu mamashini, ubanza kwestara ibintu bitandukanye, ubanza ku minara, ubanza ku bintu bitandukanye byose. Ntabwo rero tubisengera, Imana yamaze kubikora. Nta nubwo dusaba inkunga, ubushobozi bwo kubikora bwarabonetse. Nta nubwo dusaba abakozi barangajwe, ahubwo turarindiriye. Iyo witeguye gukora ikintu kinini ugikora witonze, ukazakirocinga ari kinini, ukubaka nubwo kizaguma kuba kinini iteka ryose. Bazambona rero mu gihe bizaza kuri Star Time, kuri kanari, ku macano hose hatandukanye, kuri
website yacu abantu bose ku isi bazakurikira Yongwe TV. Hari abantu bari biteguye ko byibuze mu bitarenze kwa 10 cyangwa kwa 11 ino televiziyo ishobora kuba yaramaze kugera ahagaragara, ariko nawe ngomeje tubwira imbogamizi cyangwa se ikibitera. None expectation none waduha tuitegure ryare kuko televiziyo itegejwe n'abantu benshi, abakristo benshi. Nzababwira kandi televiziyo yatangiye gukora kuko dufite aho yatangiye guhemba batunze imiryango yabo. Hanyuma nzababwira hari ibindi wenda wanasanga nshaka kuzayirekurana n'ikindi mutazi. Surprise nayo iremewe, ugasangije nko kuri canal please. Nshaka no kuzayirekurana n'ikindi mutazi mutaramenya. Twatangaje televiziyo, tuzashinga na radio, twatangaje ibyo, dufite n'ibindi wenda cyase tuzayirekura dufite n'ibindi bya Yongwe Coffee cyangwa se n'ibindi turi kwamamaza hita itangira ibikora kuko twe turi gukora ntabwo turi mu magambo. Kandi ntabwo iyo ukora wikorera ntabwo ari imihigo twahize ngo ni umuhigo wenda ngo hari abazatubaza impamvu birenze ukwezi ukunuko. Ntabo ni kampani yacu, ni ibyacu, nitwe tubitegura neza kandi nawe urabibona ko bihari nk'uri hano urabona ko bihari. Turaza kukwemerera tubwire n'umukozi ubishinzwe niba ushaka visiti uvisite televiziyo ariko icyo utaza kwinjizamo ni kamera. Ntabwo iza kurenga hariya abasekirite ntibaza kugukundira. Okay, so maze iminsi mbona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye harimo abagabo bakwibasira bitewe n'impamvu zabo runaka, ubwo naza kutubwira warabibonye. Turaskubigira ko ku buryo bwimbitse, ariko mbere yuko twinjira kuri icyo kintu ko nabonye hariho salongo, habonye hariho turaskubigarukaho, ariko ubundi ibiki bigusitaza mu buzima bwa buri munsi bw'umurimo w'Imana ukora ubona biguca intege nibi? Ibinci intege ntibyabura, ariko ncibwe intege niyo mbonye umuntu w'umugabo yakagombye kuba ari gukora iby'ubugabo abona ari gukora iby'ububwa. Nayo iravango ko umuntu yaba azi gukora ibyiza ntakora ibyiza, ntakora ibyiza. Ko umuntu azi gukora ibyiza ntakora ibyiza, ko umuntu azi ukuri yarangiza akagore kukuri. Biravangwa hari abagabo b'ibigoryi bari muri Bibiliya bagiye bagore kukuri. Iyo mbonye rero abantu bagore kukuri kwa Bibiliya cyangwa bakagore kukuri kwivuga butumwa kandi bakuze barakwigishijwe, abona n'Imana irabareba ikavuga nararumbishe. Hari abantu rero Imana ireba ikavuga nararumbishe, yare umuntu nakati nararumbishe ikavuga ati kuki uriya ntiyamenye icyo namuhaye kiri muri we, ntiyamenye ubutware buri muri we, ntiyamenye ko namuhaye, ntiyamenye inshingano namuhaye. Mbabazwa no kubona rero abantu bakora ibitari mu rwego rwabo, cyangwa se ukabona n'umuntu yakagombye kuba akora ibintu bihambaye ko narakora iby'isoni nke biciriritse bimugayisha bikagayisha n'umurimo w'Imana. Iyo umuntu avuze kuri pasiteri w'ibinyoma n'urugero kankwibariza wenda ukabona umuntu abyanditse muri comment cyangwa ugiye kuri televiziyo nk'uko arabivuze, ubyakira gute mu mutima wawe? Jewe se iyo utarazamuka ikintu cyose umuntu akubwiye kirakubabaza. Jewe umuntu ashaka no kumwira ngo pasiteri w'ibinyoma mukanya tugahura nkamuhari ifuti cyangwa saka mukanya tugahura nabona afite ibibazo nkabikimura. Umuntu avuze ko ndi pastor w'ibinyoma genzi ko ndi pastor w'ukuri. Umuntu avuze ko ntashoboye ngewe nzi neza ko Imana inshoboza. Umuntu avuze ko ndi umuswa genzi ko ubwenge bwanjye butunza abantu kandi bukenewe ku isi. Umuntu avuze ko ntaho nzagera je mfite action plan yaho nzagera. Urumva rero hari ibintu umuntu yavuga ukabona ko yavuze nk'umuswa ahubwo cyangwa nk'injiji cyangwa se nk'ufite ishyari cyangwa se nk'ushaka gutwika muri ya mvugo abanyamakuru bakoresha. Ibyo rero sinjya mbitindaho cyane. Hari abantu bavuga mu gihugu nkagira ubwoba kuko bavuze, ariko hari n'abavuga nkavuga ntabo bana se uwo mwana avumbutse he uri kuvuga ibyo? Uwo mwana avumbutse ari kuvuga ibyo ubivuze ni iki? Ariko hari abantu bavuga buriya ukagira ubwoba. Hari na telefone yaguhamagara byonyine atahana turagushaka bati Imana umfashe ngiyeyo, nta uri bukwishe nari ukugira gute. Hari ni yaguhamagara kabati burya koko nanjye ndazwi kuba nakampamagaye. Naho se umuntu w'umuvumbutsi uvumbutse iyo ngiyo araje afashe kuri canu atutsa Apotre Joseph. Urwego ngeze ha Imana yankuye kugira ngo umuntu azahaca azageraho ngeze wenda azaba yaranashaje. Iyo ubonye umuntu yarakomeye wikomeza kuri we.
iyo ubonye umuntu Imana yaramuzamuye ushakisha uburyo nawe wazamura. Iyo ubonye izina ry'umuntu Imana yarariko umuntu yaravuze Imana nayo igakora izina ryiwe, ntabwo ujya kurwana. Iyo urwanya uba uri umusazi. Ikindi uba ushaka kugira ngo nawe bakuvuge. Hari abantu bajya hariya bakanuka bashaka ko mbavuga. Nimba vuga abanyamakuru babahamagare babakoresha ibiganiro kuko hari n'amacana atabemera. Wowe yonye abagabo nka bamwe 2 3 4 baciye ku ruhande bose barakwatatse. Nge ndibaza ese utekereza ko wenda ari umuntu wabukurwanya mu buryo bukomeye abahuriza hamwe kugira ngo basenye izina ryawe, cyangwa se mu by'ukuri nabo barihuje? Sinzi kubitekereza wowe. Muri ibi tuba turi muri ibi wenda byo guhangana n'abapfumu cyangwa gusenya ibintu abapfumu bakora, buriya ntabwo natakwa na bariya, ahubwo natakwa nabo nasenye barangiza bagaca inyuma bakajya gushaka abansenya. Ega jewe ndi mu kazi k'Imana, je ndi mwivuga butumwa, ubu ndi hano ndi kubwiriza ubutumwa mvuga ngo nta wundi Yesu keretse uwo twamenye, nta bundi butumwa keretse uko twabwije. Mbwira abakristo ko batagomba kujya mu bapfumu kubandwa, kuraguza, guterekera no gukorerwa imihango ya gipfumu. Ariko hari abandi bari mu kazi, akaza kuri YouTube hari uwamubwiye ati wowe ugenda uvuge gutya urwana ibi bintu nayi wayafite mu ikofi. None sabo ngabo naza akavuga ibintu wagira ngo azavuga ibintu ine yirengagize ko ndi intumwa, yirengagize ko ndi pastor, nawe yirengagize ko hari abamwita iryo zina aje hariya yahurana. Bamwe babiterwa n'inzara, abandi babiterwa n'ibibazo, abandi babiterwa no kutigirira agaciro ngo bamenye agaciro ko guhindura umuntu umwe akava mu byaha akareka ibyaha. Hanyuma pastor, yewe ku giti cyanjye maze kwitegereza neza bimwe mu byagiye bivugwa n'abantu bakuvugaho bagira ibyo banenga, ibyo bavuga bitameze neza, reka nanjye nanabyurira kuko njye nashatse gushira amatsiko n'abakristo bagukunda gukurikirana aho bashira amatsiko ko tuba turi umwanya w'abakanya turimo kubabariza. Reka mpere kuri salongo kuko njye ndavuga amazina nkane inzi nabonye, kuko n'abantu nabo bakurikirwa n'abantu runaka, bafite abantu bakurikira. Urumva iyo umuntu aje afite umubare runaka w'abantu bari mu murebe ugasanga ari kukuvuga mu buryo kandi yemeza ko ibyo avuga ari byo, byatumye nanjye nibaza kuri icyo kintu. Hanyuma ejo bundi ari gitangaza wakoze mu igaraje ari Nyamirambo niba ntibeshye. Ejo bundi salongo group cyavuga ati bira pastor yakoze ntange nabikora, nta kintu gitangaza kirimo, anaho cyane umuriro mu isafuriya. Ndasa kwereka ko imbaraga ufite nubwo ari iz'Imana, ariko nawo kurande nta kidasanzwe ufite. Ubundi yibonye ikintu nka kira ku giti cyawe wowe nicyo babwira abakristo nyine wenda ashobora kuba ari abaganzwe n'icyo kintu. Cyo twabwira abantu je ntabwo nakoze igitangaza Nyamirambo mu igaraje. Ibyo nakoze nawe nakurangira uburyo uza kubikora, n'abari muri Amerika na Canada ndabarangira uburyo baza gukora ibyo nakoze. Sibyo? Ahubwo igihe cyarageze uri kuvuga nyine yereka isi yose ko afite imbaraga. Akora ikiganiro kuri televiziyo yicaranye n'abapasteri, nabo niba ari abapastori cyangwa niba atari abapastori simbaza, ariko icyo kiganiro cyarabaye kuri televiziyo itari na YouTube. Noneho yicarana nababwiye ati nimukora igitangaza. Abapastori koko bigaragara ko ntacyo bakoze. Arangije ababwiye ati reka rero mbereke noneho jewe ko mfite imbaraga zo kwatsa umuriro mu isafuriya kuri televiziyo. Icyo kuko cyabonywe n'isi yose, kuko bigaragara ko uwo muntu ikinyoma kiba kiragiye. Ikinyoma kigaragara ko uwo muntu afite imbaraga za gipfumu, afite ubushobozi mu buryo bwa gipfumu bwo kuba yacana n'umuriro mu isafuriya. Nkuko yavugaga n'ibindi uko yagendera hejuru y'amazi, yakora ibiyaguru, yarobesha amafi n'ibindi no kuguruka. Njewe rero nk'umuntu usenga Imana hawo, nk'umuhanuzi, nk'umuvuga butumwa, nk'umuntu uzi ubwenge, nk'umuntu ufite impano zo kurondora no kwerekwa. Je Imana impishurira ko ibyo ngibyo akora, ko atabikoreshwa n'imbaraga za Satani afite cyangwa z'umwami akorera cyangwa se za gikonikoni, ko ari ibintu biri tekinike. Wavuze ko uzagenda nabyiye. Biri rero ntabwo ari igitangaza. Gahunda urayikomeje. Ufasha uze gutaha ufata isafuriya. Usukemwe amazi. Nurangiza utora amabuye, kuko ari amabuye babanza gushyira mu isafuriya, n'ubundi amabuye bayakura mu isafuriya uko bayashyizemo. Ujyaho basudirire umuntu wese usudira inzugi, umusabibuye bita karibine, usuke mu isafuriya y'amazi. Sibyo?
ujugunye mu isafuriya y'amazi, amazi arahita bira mu isafuriya, nurishyira mu ngunguru amazi nurangiza urasa umwambi. Ibyo rero birahita byaka. Ibyo nawe wabyikorera, nawe uri kujya impaka. Ntabwo giye nakoze igitangaza Nyamirambo, ahubwo nerekanye ko uwo muntu ibyo akora ari ubwenge bwa tekinike aba yakoresheje, ko ibyo bidakorwa n'imbaraga za Satani cyangwa imbaraga z'Imana. Unavuga ko n'ibindi yagiye akora uzabigaragaza. Ntabwo ari kera. Hari ibyo namusabye agomba kureka. Ibyo namusabye agomba kureka nabireka nanjye nzamureka. Natabireka rero nzabikora. Je ntabwo nitaye ku muntu je ntabwo nitaye ku muntu wabango Joseph wakoze biriya go yabuze ibyo akora. Wanije mfite ibyo nkora. Wabwiye umuntu uvuga ko pastor adakwiye guhangana n'umupfumu mu buryo gutera amagambo. Nitaye kwereka abantu ko nta zindi mbaraga za gipfumu zihari, ko hari abantu bihinduye abapfumu babeshya ko bafite imbaraga za gipfumu, ko bakiza abantu, ko bakora ibitangaza, ahubwo atari namaje ari imitwe bafitiye gufata ibintu bakabivanga. Ibyo rero nabyo nabikora. Nabikora. Niyo ngombwa ko nereka abantu uburyo umuntu agendera hejuru y'amazi. Umva, narabikoze ahubwo icyo mbura nukubirekura. Narabikoze icyo mbura kubikora n'ubundi. Narabikoze icyo mbura nukubirekura. Kuko ababimukoreye sibyo barahari. Aho byakoreye birahari, ababikoze barahari, kandi amafaranga yabahaye ntabwo ayandusha. Sibyo? Ibyo rero kuba ntarabikora. Hanyuma rero wakritika akavuga ngo nacanye mu isafuriya. Nuzu umubare wabo byakijije muri Aziya, mu Burayi, muri Amerika no mu Rwanda. Nza abakristo benshi bari bamaze kubaka ko yari yaramaze kwifatira, baravuye mu rusengero batakizera ibitangaza byo mu nzu y'Imana, bizera ibitangaza bya gipfumu, bamaze kubona ko ntacyo babonye. Jewe rero umurimo wanjye nugukumira. Nizo nshingano nugukumira. Polisi irigisha, igahugura, ikanahana, ikanakumira. Rero mu buryo bw'umwuka wenda ndi umupolisi, mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umwuka ndakumira ibyaha, mu buryo bw'umwuka ndakumira abakristo boye kuva mu nzira ijya mu ijuru, mu buryo bw'umwuka ndakumira ubugingo bw'abantu, mu buryo bw'umwuka Imana abwirira ngo naguhamagare kumuhanuza uhanurira amahanga, ngushyiraho gusenya, kurimbura no gutera imbuto. Ndasenya inyigisho z'ibiyobe, ndarimbura imbaraga zose za gipfumu n'izagikoneho, ndakumira abakristo bayoboka muri izo nzira kuko bazihumanira, ndababwira ibitangaza byo mu nzu y'Imana. Uza kumbwira ngo ninceceke, uwo ngo biragaragara yuko atazi ibyo ari gukora, cyangwa biragaragara ko yari akantu. Hanyuma pastor bibaye ngombwa ko uhanganye mu buryo bweruwe wowe na Salongo, ubona urugamba rwazarangira rute? Ko rugira gute? Uhanganye bibaye ari ukuri kuhanganye na Salongo. Yaje ntabwo mpanganye urwo rugamba rwazarangira. Wose duhanganye, uwo ntabwo ari we duhanganye. Salongo ni umugabo nkanjye, ni umuntu nkanjye, ni umunyarwanda nkanjye, si mpanganye nawe, ahubwo mpanganye n'imbaraga z'uwakorera, kuko uwakorera ntabwo ari we nkorera. Mpanganye n'imbaraga z'uwakorera, kandi nta nubwo guhangana mbitangiye uyu munsi, maze imyaka irenga 20 ndi umuvuga butumwa, mpanganye n'abaruzi n'abapfumu n'abakonikoni. Nta munsi tutahanganye rero. Iyo ntuye mu ikarisi harimo umukoni aribwiriza agahambira, sibyo? Iyo ngiye kubwiriza hana abarozi bahari ndabakubita inshuro nkabashwanyaguza bakirukanka mu izina ryiza. Mpangana na za Nyabingi, mpangana n'abashwezi, mpangana n'abadiha, mpangana n'abaragura, mpangana n'abihindura abapfumu atari abapfumu, ndabasenyera nkabarandura n'ikimana yampamagariye. Nibyo mpangana n'abahanuzi baba yari n'abadagari, nanahangana n'abiyitirira izina ry'Uwiteka bafite imbaraga za gipfumu cyangwa bashyigikira abapfumu. Hanyuma ibi bintu bindimo ntabwo mbivuga nk'ufite ubwo, ibi bindimo ni nabyo Yongwe. Aravuga ko bidakwiye ko wenda wese afata ibintu mu buryo bwe, wenda ubwo niko ayibona, ariko nawe urukubibona bidakwiye ko wowe pastor ukwiye no gusubizanya na Salongo, cyangwa se ngo uhangane nawe kurya abantu bayibona kuri social media. Wari bwabone nicaranye nawe se? Wari bwabone nicaranye nawe? Wari bwabone nagiye kumusura? Wari bwabone wamutunze mikoro wantunze indi? Cyenda bwiriza ubutumwa bw'izose nkeneye no kumuvuga. Nta bakristo mwabakristo mwe muri kunyumva, nta mukristo ujya mu bapfumu, nta mukristo ushorera ihene n'inkoko ngo ayishyire umupfumu, nta mukristo urara mu rugo rw'umupfumu ngo ajye ibiryo byiwe mu biryo bihumanye. Mu Mana muri Kristo Yesu abantu barakira barabohoka. None se uwambuza ibyo
uwambuza kuvuga ibyo arampindurira akazi kwa kazi kanjye ari ukubwiriza ubutumwa ushaka ko nsubiraho nabaye nampindurira akazi kanjye ni ukubwiriza ubutumwa ibindi byose bishamikiye mu ivuga butumwa nubimbuza ndakora iki uyu ko ariyo murongo Imana yampaye wo kubwiriza urashaka mvuga uhu abantu basobanukirwa ibintu bibiri abahanuzi 5 bakomeye babaye mu Isiraheli sibyo ndavugamo babiri ubuhanuzi bwa Yesaya buravuga ngo agashami ka Yesaya kazambuka mu umwana yatuvukiye twaye umwana w'umungu azitwa igitangaza Emmanuel Imana ikomeye 42 nuca mu muriro ntacyo uzaba ibintu byo ntibizagufata mu kidaturwa Imana izatuza abantu ku misozi y'ubutayu hataringaniye hazuzuzwa n'ubuhanuzi bw'amahoro ariko soma Yeremiya cye Imana yampamagaye nka Yeremiya Imana impamagara nka Eliya gusenya ibicaniro byaba yari n'ibya Dagoni Eliya ntabwo azagaruka n'igihe Eliya Imana yampamagaye nka Dawudi nije Dawudi ugomba kurimbura abagoriyati Imana yampamagaye nka Gidiyoni nije ugomba kunesha Abafilisitiya nuko Imana yampamagaye amagambo mvuga naya kandi ntari kumunwa uzankanga urebe ko nyareka ariko ikibazo muno ibi bitaravuye ku Mana nabireka abantu nibareka inzira za gipfumu bareka inzira za gikonikoni niba uri pastoro wijya urya indimi ngurumva ngo abapfumu nabo ngo rwose ngo ntaki abapfumu nabo ntacyo ngo nabimana irabakoresha umupfumu pastor avuga ko Imana ikoresha pastor nk'abandi ba pastor nashoboza mboza mu kiganiro ngira ngo cya Pastor Claude harimo n'andi mu pastor wa Steven ngira ngo basa nka hano no bagaruka bakavuga ko Pastor Claude nuwuhe yaba ari Claude wa wundi wa mbere mu gihe natangiraga kuvuga iby'abapfumu byashoboka ibiberi bugesera ni wa wundi ari uriya ari wa wundi nyine nyibaza ko mukuru muri niba ari wa wundi yaba gikora bya bindi sibyo niba ari wawe ega hari abantu tutatindaho hari ibintu umuntu ashobora gukora nitumutindeho niba rero ari Claude uvuga ibyo ni Claude nyine ni Claude uvuga ibyo niba ari Steven uvuga ibyo wumvise niba ari wamuvuga butumwa Steven uvuga ibyo ni Steven ariko ntabwo ari Joseph ntabwo ari Joseph none se hari abantu nigiraho babashumba bamamagara bakampa inama bati Joseph ibyo bintu byihorere nta nyungu biri gutanga abo nigiraho rero barambwira ati Imana iguha umugisha ati ibyo uvuga nitwe twakagombye kubivuga ati rwose Imana iguha umugisha baranansengera bakamotiva abo bandi rero go yaje akavuga abo se twamenya kuvuga Joseph bafite inyungu mu kuvuga Joseph bafite inyungu mu kunuka bafite inyungu mu kunyubahuka cyangwa bafite n'uwabatumye bashobora kumvuga kugira ngo barusheho gukomera kuko Imana yarankomeje bashobora kumvuga kugira ngo barusheho kumenyekana kuko Imana yaranzamuye bashobora kunyataka kugira ngo abanyamakuru namwe mubatake kuko bahangaye uw'Imana yasize amavuta abo sinabatindaho cyakora icyo mbazi icyo mbazi nk'uwo witwa Steven nzi ko afite impano y'Imana siko afite impano y'Imana ariko mfite ibyifuzo bitatu byiwe murasengera umunsi Imana yamushubije ibyo byifuzo bitatu ntazongera kujya kuri YouTube ngo avuge nk'ibyo ari kuvuga azakomera agere kure akore n'iby'ubutwari ibyo byifuzo bitatu rero bitarakemuka ntabwo nasubizanya nawe kuko ndacyafite umutwaro wo kumusengera nibimukwiriye ibyo byifuzo nibimukwiriye bizamuhindura umuntu w'umugabo ndi kumusengera kandi nibisubizwa ntabwo azongera kuvuga nk'ibyo yavuze uwo Claude nawe rero ni Claude nyine wabivuze nahabwa umugisha uko mbyumvise niba nabyumvise neza ntago bizera nkuko banoze mu murimo wabo bagakwiye kuba bakora nk'abapasiteri nubwo ntabizera bo bashobora kwiyizera nubwo ntabizera bashobora kwiyizera uko babaye ari byo bakakwataka cyaba ari ikibazo hari abantu bakwataka twabivuze hari abantu bakwataka ukarara udasinziriye uti narengereye hari n'abandi bakwataka ukaba wakoresha ubwenge ko ati kuki cyagiye uyu yanyatatse kuki nongeye kwataka nawe akanyataka kuki yaracecetse akaba agarutse kunyataka imbaraga zimubwiye ngo subira ugende watake Joseph n'iz'Imana cyangwa n'iziwe cyangwa n'iz'ishyaka ariko nahabwa umugisha ntabwo rero bariya bancecekesha wani bariya Bibiliya bategeka kunyubaha sibyo Bibiliya bategeka kunyubaha Bibiliya bategeka kutanyubahuka
biribategeka kuza imbere yanjye bicishijwe bugufi baje kunsaba umugisha nk'umukozi w'Imana nanjye bibiri integeka kubasengera nkuko mvuze ko arabo ndi gusengera no kubaka impano zabo ariko hari abantu bampamagara ubu hari abashumba bashobora kumpamagara muri iki gihugu nkahita mfunga biro nk'abitaba kuko ari abantu Imana yubatse bakomeye bafite izina rihambaye bafite n'ubutware bafite n'icyo mbigiraho mu murimo none se abana bahamagara cyangwa bajya hariya bagira nka ahubwo bazanshake muri ino minsi twiganirire cyangwa se dusangire ariko nidusangira ntibazazana ibyo nabyo babivugira hirya ntabwo babivuga turi kumwe Yongwe ikiganiro cyacu ndashaka kugisoreza ku bibazo bibiri ikibazo cya mbere birashoboka ko umunsi umwe bishobotse cyangwa se abigusabye kwicarana ku ntebe imwe cyangwa se mu kiganiro kimwe na Salongo icyo kintu uzakitwemerera icya kabiri Pastor Gafaranga amagambo nabonye avuga akomeye nawe nako se urumva rega uzamubwiranya n'ikiri urupapuro uvuze ushaka ko twicarana aza ndi ku rupapuro arusinye ashireho na fotokopi y'irangamuntu hanyuma amuburenganzira ngiwe hanumiyiwe wumvise kwerekana imbaraga z'Imana nsenga ko zitandukanye n'ibyo akora hanyuma utekereza ko nugerewe ari igitangaza kizaho igitangaza se kizahaba niki kuba nahage je mpageze nakwerekana yabarangiye yahita hindura akazi yahindura imirimo sibyo anaje mu kiganiro turi kumwe yahindura imirimo none se ngo none se kubera wenda urugero sibyo uje ukambwira ngo ninkora ku ishati yawe ndapfa nahita nyikoraho ntapfuye wabugaragaye umbwiye ngo urantunga inkoni niture hasi duhuye uyifite icyambere nakora ni ukuyivuna sibyo icyambere nakora ni ukuyivuna duhuye umbwire ngo ni nambara ingofero wambaye ndapfa nahita nyambara mwereka abantu ko ntari bupfe duhuye ukambwira ngo ninjira hari ibintu bimfata navuga ibindi nabanje kuhinjira kugira ngo nerekane ko nta bimfata hari abantu watumira hari nabo utatumira hari nabo wakubahuka nabo utakubaho ibi rero ntacyo bimaze cyakora sibyo hari ibyo namusabye ashobora gukemura namubwiye ko atongera gupirata ibitangaza byanditse muri Bibiliya ngo ashake kwereka isi n'amahanga ko mu Rwanda hari umuntu ukora ibintu nk'ibyo Yesu yakoze wumvise abikoresheje imbaraga za gipfumu n'iza gikonikoni habanje kumeneka amaraso noneho ugeze no ku rwego rwo kugenda hejuru y'amazi no kurobesha amafi no guhamagara umuriro mu isafuriya kandi ari karibiri ibyo narabimusabye kuko nawe afite uburyo narabimusabye n'ubundi kubimusaba wavuga ko atakwemera ko ni wowe utabye ibyo nyine nabireke icya kabiri namusabye ko atongera gukora amadiru wumvise akinana n'abantu n'abapastoro cyangwa se ababa babyiyita ngo akura amadira ashaka kwerekana ko n'abapastoro bamwemera ibyo ikindi namubwiye ko atazongera kunyubahuka sibyo hari abapastoro yakubahuka yakanga nabo yatuma bakumva bitewe n'utwo bapfumbatisha cyewe rero nariyubatse Imana yampaye imbaraga mu buryo bw'umwuka kabiri Imana yampaye ibintunga nibitunga umuryango wanjye gatatu sibyo ntabwo ndi umugabo washyira mu ikote unshize mu ikote navamo umfungiranye no mu ingunguru yakwitogoza mpaka mvuyemo ntabwo rero wancecekesha ubu nyatatse ubu mpaye kuvuga niyo gasopo iyo ni unyatatse ubu mpaye kuvuga ugiye hari ukankanga ubu mpaye kugira umbwiye ngo uranyica mpita ntangaza ko ntapfa untutse gura ariko hari abantu kanyine nk'abo bose twavugaga nkavuga ntabo bana bavuye he mu bihorere ataza kumva cyo gorana n'abantu babana iyo ngo reka dusoze ikiganiro ubutumwa ashaka usorezaho urabugenera Gafaranga uko akoze ikiganiro abantu benshi barakireba yavuze ngo najye mu magambo akomeye nyuma nayahe yavuze nzakubaza nawe yashimangiraga ko ari ibintu by'ibinyoma wereka abantu ngira ngo arabyumvise naye byanga biko kiganiro bakirebye reka dusoreza aho ngaho rero umuntu avuze ngo ndimbwa nahita mera umurizo
ega iyo utarazamuka sibyo umuntu akwandikira message mbi induru zikavuga umuntu yajya hariya yagutuka induru zikavuga wazangana n'abantu n'isi bose icyo navuga nitaye kubyo gafaranga yavuze gafaranga genda mukunda sibyo genda mukunda nta nubwo ibyo yavuze nabimwangira yavuze nka gafaranga nka bishop gafaranga ariko yavuze nka bishop gafaranga ntabwo yavuze nka bishop yavuze nka gafaranga noneho rero nawe afite impamvu zibimutera ariko nawe ibyo yavuga ntabwo byacecekesha Joseph wani ntiyajya ku rubuga nyiyame kuko nta indahiro narahiye n'amavuta nasutsweho ntabwo yancecekesha kabiri ntacyo yantwara yabivuze nkawe nk'uko abyumva umuntu navuga ibintu nk'uko abyumva rero ntabwo nzahinduka umwanzi we nzaguma mukundi ndakwikundira bishop gafaranga ibyo wavuze niwe wabivuze nyine ni kubyumva ariko je siko mbyumva nta nubwo yambuza kwataka abapfumu ahubwo mubwire ko ngiye kubataka cyane gatatu nta nubwo yanyibutsa gusoma bibiliya mfite risase nize theology bitari iby'amagambo mfite risase nize theology gatatu ndasenga niyiriza ubusa kuko ni wahangana n'abantu utase gatatu nsoma bibiliya ahubwo ntabwo nahindurwa n'umuntu wari we wese cyane ibintu biri gusenyu nabwiye abantu ko hari imikino utakina ntabwo wajya guterana amabuye kuri perezidansi nta nubwo wayaterana kuri sitasiyo ya polisi bagufata kugira ngo kuramo inkweto winjire hariya ntabwo wajya gukinira ku kirangantego ku birangantego by'igihugu ntabwo wajya munsi y'idarapo ry'igihugu ngo ukine abantu barakinira ku ntumbi ya Yesu ku rupfu rwa Yesu no kuzuka kwe abantu barakinira munsi y'umusaraba bakinisha ivugabutumwa abantu barakinira ahantu twakuye agakiza ukusa ni urupfu rwa Yesu no kuzuka kwe uko abana banjye bameze ni umuhamagaro Yesu yamamagaye nufobye ibyo ngaceceka ngo kuko naka yavuze naka yavuze nkagendera ku bitekerezo byawo ndi kubaka ndashaka kugira ngo no mu gihe kizaza nakiri bazabe ngo hari umugabo wari ukaze witwaga Apotre Yongwe hari umugabo wari ukaze witwaga Apotre Yongwe nibumva nk'umuntu uri gusakuza cyane asenya itore bativuga sha iyaba Yongwe yarahari yari kukwiyamo ibyo nibyo turi gushaka ntabwo ndi kugambanira leta sindi gusebanya sindi kugira gute ndi kubwiriza ubutumwa abantu nibihane bakizwe mu nzu y'Imana agakiza karahari mu nzu y'Imana ingumba zirabyara mu nzu y'Imana abasazi barakira mu nzu y'Imana abanyantege nkabwiriza ubutumwa mu nzu y'Imana ubuzima bugenda neza niyo ntego dufite nziza abandi nabo bayivuga uko byumva nibatera imbere abo bose ndabakunda nkuko wagiye ubambaza rega Apostle Yongwe rero twaganira uyu munsi mu kiganiro cyiza yaduhaye tugeze ku musozo tugushimira umwanya waduhaye ndetse n'ibitekerezo waduhaye byose Yongwe nomero ya telefone shyiraho nimero ya telefone ni 0788 54 11 gukira ni nonaha kohoka ni nonaha no kwakira ibikwiriye ni nonaha mu izina rya Yesu amen.